Nguhaye ikaze kandi nkwifuriza kugubwa neza aho uherereye hose, kandi nkubwira ngo amahoro y'Imana abane nawe. Abari mu Rwanda, abari mu Burundi, muri Uganda, muri Tanzania ndetse no muri Congo, ndetse n'ibindi bihugu byinshi, ababasha kumva ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda, mbahaye ikaze kuri Emmanuel Official 2022. Imana ibaha umugisha. Nifuje ko tugiye kureba ese amakorari, kubera iki amakorari yo mu itorero ry'Abadivantisite akunze guhuza wenda imiririmbire, ku buryo ushobora kumva korari cyangwa abantu bararirimba ugahita uvuga uti: "Bariya abantu ni Abadivantisite." Ni ukubera iki? Ikindi kintu kindi nibajijeho, abantu bashobora kuba bafite baririmba mu ndimi zitandukanye, ariko ukajya kumva uburyo baririmba ukumva bahuje amajwi, bahuje melody, uburyo bari kubiririmba ukumva ni ibintu bihuye. Bigenda bite? Bigenda bite? By'umwihariko ku bantu baririmba a cappella. Abantu baririmba a cappella bakunze guhuza melody, bagahuza n'amajwi. Bigenda bite kugira ngo aya makorari ahuze bigeze ahangaha? Reka turebe izi korari zombi ziririmba mu majwi atandukanye, ariko urebe uburyo zibasha kuririmba kandi ukumva amajwi yabo arasa, birajyanye. Nawe ugereranye wumve uburyo amajwi yabo ameze. Ndabashimiye. Niba utarakora subscribe, yikore, kandi niba waranayikoze, kora like, unisharinge ku bavandimwe bawe ndetse n'inshuti zawe, maze umurimo dukomeze tujyane muri byose. Imana ibahe umugisha. Reka turebe izi ndirimbo maze nawe ugereranye. Tuzabona Umukiza Yesu amanuka ava mu ijuru, oh heza, oh cyane, n'abamarayika bera. Itegure nanjye nitegure, tuzabanaho heza mu murwa mwiza, murwa mwiza Yerusalemu, Murwa mwiza, mwiza, murwa mwiza Yerusalem, Yerusalem, amaso yacu amaso azabona uwo murwa. Iryo ni Iryo ni sezerano Kristu yatanze. Kristu yatanze. Murwa mwiza, murwa mwiza Yerusalemu. Igihe cy'isarura kirageza, abasaruzi murihe? Muze, muze dusarurire Umwami, tumuvuge hose n'abatamuzi bose bamumenye. Oh, tuza baneyo aho heza Yerusalemu. Murwa mwiza, murwa mwiza Yerusalem, amaso yacu azabona uwo murwa. Iryo ni sezerano Kristu yatanze. Kristu yatanze. Murwa mwiza, murwa mwiza Yerusalemu. Murwa mwiza, murwa mwiza Yerusalem, amaso yacu azabona uwo murwa. Iryo ni sezerano Kristu yatanze. Murwa mwiza, murwa mwiza, Murwa mwiza, murwa mwiza Yerusalemu. Nós iremos ver o que João viu de Deus, a cidade santa. Verei, verás um lugar de esplendor. Há um povo que preparando está e na graça vai caminhando. Eu Sim, eu vou, vou, tu sim, tu vais para Nova Jerusalém. Eu vou, tu vais para Nova Jerusalém. Nossos olhos verão tudo belo que lá tem. Porém, melhor é com Cristo habitar. Eu vou, tu vais para Nova Jerusalém. Tudo aqui já está cumprindo, eu sei, a terra mostra o seu lamento. Virá, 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 nosso grande Redentor. O ecoar ainda de uma voz que vai se calar em breve. Quem irá para Nova Jerusalém? Eu vou, sim, eu vou, tu vais para Nova Jerusalém. Nossos olhos verão tudo belo que lá tem. Porém, melhor é com Cristo habitar. Eu vou, tu vais para Nova Jerusalém. Eu vou, tu vais para Nova Jerusalém. Nossos olhos verão tudo belo que lá tem. Porém, melhor é com Cristo habitar. Eu vou, tu vais, eu vou, tu vais, eu vou, tu vais para Nova Jerusalém. Nova Jerusalém.